alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Umuvandimwe arabaza ku minsi yapfuye mu kwezi kwa Ramadhani, ese biremeye kwishyura mu kwezi kwa Shawwal? Alhamdulillah wa salatu wa salam ala rasulillah wa ba'd. Uko umuntu arushaho kwihutisha kwishyura ideni afitanye afitiye Imana, ni nako arushaho kuba umugaragu mwiza, ni nako arushaho kubohoka no gukiranuka imbere ya Allah subhanahu wa ta'ala. Bityo ukwezi kwa Shawwali ni ukwezi ubusanzwe umuntu agomba kurushaho gushyiramo igisibo, byaba ari ibisibo by'imigereka yewe n'ibisibo byo kwishyura ibyangiritse mu kwezi kwa Ramadhani, kuko uyu muntu atazi ngo amezi yandasigaye imbere azayabamo ate cyangwa azahura n'ibiki. Uko wihutisha kwishyura igisibo nibyo byiza kurushaho, kandi ni nabyo bishamaje, ni nabyo bitsindagiye kurushaho. Bityo ukwezi kwa Shawwal ni ukwezi ko kwishyurwamo, ni nako kwiza kurusha ayandi yose. Hanyuma umuntu aramutse agize impamvu ituma arindiriza akazishyura mu yandi mezi, nabyo ntacyo bitwaye, ikingenzi gusa ni uko acunganwa no kuba Ramadhani yindi itazaza afite ideni ryiyahise. Hanyuma ahangaha kuri wa wundi ufite iminsi myinshi ashaka no guherekeza ukwezi kwa Ramadhani, bamwe mumenya abona ko ibyiza ari uko abanza akaguherekeza kabone n'ubwo aba ataragusibye, agasiba iminsi itandatu y'ukwezi kwa Ramadhani yo guherekeza kwa Shawwal yo guherekeza, hanyuma yarangiza akabona gutangira kwishyura iminsi yishe mu kwezi kwa Ramadhani. Naho aramutse urugero yarishe iminsi nk'itanu mu kwezi kwa Ramadhani cyangwa se icumi n'indi yose iri munsi y'iminsi 24 nine, ahangaha ibyiza nuko abanza akishyura, yamara kwishyura akabona guherekeza, byose bigakorwa mu kwezi kwa Shawwal. No kuvuga ngo niba yarishe iminsi 5 akabanza gasiba 5 yo kwishyura, yarangiza agaherekeza ukwezi kwa Ramadhan asiba ya minsi 6 muri Shawwal. Dore ko usiba iyi minsi yo guherekeza ntago ari ngombwa ko ihita ifatana n'ukwezi kwa Ramadhan nyuma y'Eid, ahubwo umuntu yemere kwisiba mu ntangiriro, yemere kwisiba hagati mu kwezi, yemere no kwisiba mu mpera z'ukwezi. Icyo agomba gucunganwa nacyo nuko iza mu kwezi gusa, wallahu a'lam.